Izina rya Yesu, mwebwe bakurikiranye Kwizera Yesu TV, nizere ko muguye neza kandi mukomeje kunogerwa n'ijambo ry'Imana rinyura kuri Kwizera Yesu TV. Tubanje rero kubashohoza kandi tubifurije amahoro y'Imana, umugisha ukomeze batondagire inkurume kandi ijisho ry'Uwiteka ntiribaveho, ukuboko k'Uwiteka kubarwanirire. Imana rero ibaho umugisha cyane. N'ubundi ni muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana tugiye kureba hano mu migani ibice bitatu murongo 33. Umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha. Umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'abanyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi Uwiteka abuha umugisha. Niryo jambo shaka ko tuganira muri uyu mwanya. Umugisha, umugisha, umugisha. Haleluya. Nimba hari ibintu abantu bakunda ni umugisha. Abantu bakunda umugisha kandi ko kumugisha ni na mwiza. Mu mugisha rero ibaho hari umugisha utangwa n'Imana. Hari umugisha ugaragara, hari n'utagaragara, ariko umugisha wose uturutse ku Uwiteka nta muvumo ajya yongeramo. Abantu bakunda umugisha ku buryo umuntu agusukira n'agakombe k'icyati ngo inumpeshe umugisha. Abantu bakunda umugisha ku buryo umuntu ajyana n'iturongo arishyiriye umukozi w'Imana ngo mpeshe umugisha. Ugasanga umuntu yatetse ibyo kurya ati mpesha umugisha. Mureke mbabwire ngo umuvumo w'Uwiteka uhora mu rugo rw'umunyabyaha. Mureke mbabwire, ndifuza uyu mugisha dushaka w'Imana uturuka ku Mana. Umugisha Imana iguha nta muvumo, umugisha uturuka ku Uwiteka nta kusa. Kuko niyo hageze ikintu kishaka kwitambika muri uwo mugisha, Imana iragitambamura. Ariko se umuntu utanga umugisha n'uhesha umugisha n'uwakira umugisha ni bantu ki? Umuntu ndetse yanagusabira umugisha, Imana iguha umugisha, ukabona abantu bawakiriye batya bunamye. Cyangwa umuntu akakubwira ngo ngusabiye umugisha. Nagira ngo mbabwire ngo ntago ari umuntu wese ugusabira umugisha. Kimwe nuko atari n'umuntu wese ushobora kwakira umugisha w'Imana. Ngo umuvumo w'Uwiteka uri ku banyabyaha. Umuvumo w'Uwiteka uhora ku banyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi abuha umugisha. Umuvumo w'Uwiteka uhora ku banyabyaha. Si na ngombwa kuba kuvuma, si nimbuzi kuri umunyabyaha, ukaba uri umunyabyaha udacishijwe bugufi ngo wifuze kubivamo cyangwa ngo ubikore usaba Imana imbabazi, ubwire Imana uti mbabarira. Ukaba umunyabyaha wishimira gukora ibyaha, ukaba umunyabyaha ukora ibyaha ku manywa ndetse na ninjoro, ukaba umunyabyaha uko bwije n'uko bukeye, umuvumo w'Uwiteka ukuriho. Reka nkubwire, wenda uzarambikweho ibiganza 30, wenda uzarambikweho n'ibiganza by'abahanuzi 50, wenda uzarambikweho ibiganza by'abashumba 80, upfa kuba uri umunyabyaha ukimara gukora ibyaha, umuvumo winjira mu rugo rwawe. Bishatse kuvuga ngo ya migisha yose birirwa bagusabira banakwaturaho kandi uzi kuri umunyabyaha, burya ntago bakuzi ntaho ikora. Umuvumo w'Uwiteka uri ku banyabyaha, ariko ubuturo bw'umukiranutsi Uwiteka buha umugisha. Naho abantu bose bagusabira umugisha, abo woherereza kuri mobile money, Imana iguha umugisha. Upfa kuba ufite ibyo warayukoze batazi, upfa kuba warababaje umutima w'Imana, upfa kuba uri umunyabyaha nawe ubizi n'umutima wawe kuri umunyabyaha. Ukimara gukora ibyaha, ukimara kuba mu byaha, ukagira ubuzima bw'ibyaha, umuvumo uba wamaze kuwufata. Wenda abugaburira bawugusabire, wenda bufasha bawugusabire, ikintu gituruka kiza n'umugisha uturuka ku Mana n'ukuva mu byaha. Ngo ubuturo bw'umukiranutsi Uwiteka abuha umugisha. Imana ibarengere. Ubwo rero ikintu nakwifuriza kugira ngo wone umugisha w'Imana, ni uko ugomba kwitandukanya n'ikibi aho kiva kikagera. Nta muntu ufite ubushobozi bwo kuguha umugisha kandi uri umunyabyaha. Nta muntu ufite ubushobozi bwo kugusabira umugisha ngo uwubone kandi uri intarenganya.
ntago umugisha n'umuvumo bijya biturana, ntago bishoboka. Ahari umugisha ntihagera umuvumo, ahari umuvumo ntihagera umugisha. Ni ibintu bidaturana. Mbese ni nko gufata ipusi n'imbeba ukabifungirana mu cyumba kimwe, rekada nesebwo byaganira. Ipusi n'imbeba ipusi n'imbeba biri mu cyumba kimwe n'ukurwana, hanyuma ipusi karya imbeba. Ibyo ni ibintu bizwi. Uguremutse nawe ufashe pusi n'imbeba ukabifungiranira hamwe, icyo ubushaka ni ukugira ngo igufatire imbeba nyine. Umugisha rero, umugisha ntushobora kwinjira mu muvumo, kimwe n'uko umuvumo nawo ntabwo ushobora kuba mu mugisha. Mbese ni nk'uko babwira Satani n'Imana ngo nibiyunge. Nimba hari abantu bataziyunga ni Satani n'Imana, kuko Satani yarakatiwe, yaragiye byararangiye. Byararangiye, nabonye umuntu Imana ikatira burundu, nta gusaba imbabazi yararangiye. Umugisha rero ntabwo ujya mu muvumo. Rero niba kirirwa bagushuka ngo wirirwe utagaguza ibyawe, amaturo y'umunyabyaha, ni irihe turo watanga umuvumo kakuvaho? Igitambo, ikintu wakora usibye imbabazi, ukabwira Imana ngo mbabarira, amaraso ya Yesu akakuhagira, nta mafaranga watanga. Abantu benshi mu nsengero, nyinshi zitandukanye, bababwiye yuko hari imirimo ukora Imana ikakubabarira ibyaha. Nta mirimo ukora, nta gitambo, nta mafaranga waha Imana ngo ikubabarire ibyaha. Ntayo, nta n'ikiguzi watanga kugira ngo gisibanganye ibyaha byawe. Ibyaha byawe bisibanganywa n'amaraso ya Yesu, kandi ibyaha bya bisibanganywa n'ambabarira. Abo rero birirwa bagushuka, wirirwa umena mu bifu byabo buri munsi, ngo winjiza amaturo, ugatanga amaturo uri umusambanyi, ugatanga amaturo. Uziko n'abanya abantu batanga amaturo mu rusengero bagatanga menshi, kandi waba mu rugo bagasigara siyo nkeya. Mukaza rero guheza imbere ya pasiteri ngo ngewe kubwo murimo w'Imana ntanze ibihumbi ijana. Utanze ibihumbi ijana umugore wawe kubwira ati ngurira kamambiri ntuzimuhe, hanyuma rero bakaguhundagaza aho Imana igire gute, Imana imuhe umugisha, imbaraga n'amavuta. Nta byizaguha mavuta, nta n'amamesa Imana yaguha, nta n'amavuta y'ihene yaguha, nta n'amatamatama yaguha. No, amavuta se yawapi? Kiranuka wirinde ibyaha, nukora n'icyaha utakiri Imana amaraso ya Yesu akuhagire, nta mugisha ujya mu muvumo. He, muzi kujya kwibonekeza mu nsengero, umuntu akabaho akabana n'abantu mu gipangu babanyenzara bashonje, yarangiza akanga kubagaburira, inzara ikabicureba, bakabura y'ibishingwe, bakabura y'umutekano, abana bakabirukana ku ishuri, warangiza ugahagarara mu rusengero ngo kubwo umurimo w'Imana ngewe nzatanga 500. Ibyo se ni ibiki? Abana bakayura bakajya mu buriri ubizi waranabimenye. Ubwo se umugisha uba ufite ni uwuhe? Ubwo se 500 ntiwayagabanyamo kabiri, ariko n'abo bantu bakarya? Waragiye mu bapfumu rero ugafata 1500 uhora mu bapfumu buri munsi ukayatanga mu rusengero, warangiza ukagenda kubwo umurimo w'Imana ntanze 1500, Imana yangiriye neza. Maze rero namwe mukunda batanze menshi, amashyi y'abatanze make y'abari make n'amashyi y'abatanze menshi abari menshi. Suka ari umuntu witanga mu rusengero n'abantu bose bakamukomera mu mashyi bahagurutse, ninde wakubwiye ko imbere y'Imana se hari utanga menshi n'utanga make? Biterwa n'umutima yayatanganye. Ayo mashyi rero bagukomeye n'ibyo biganza by'umugisha, ntabwo Imana iri bubirebereho, iri bukora ibyayo. Ntabwo ishidurwa n'amashyi, ntishituka kubera iyo watanze. Irareba ngo uyu muntu utanze aya maturo ninde. Pasiteri ntajya muri detaye kuko n'izo nyungu ze. Iyo umuhaye 500 nyine abavuga ati mbonye imifuka ingahe ya sima, dongeranya n'andi ngura ikibanza, hari izindi stress. Ariko Imana ntago ari uko. Irareba ngo uriya muntu yatanze ninde, ejo bundi yagiye mu bapfumu bahe, ejo bundi ajya ku mupfumu wa hano hacururiza ku miti, yafunguye iduka, hari utuntu anyanyagiza, hari utu. Ariko we wenda bazagukomere mu mashyi bakuvugiriza ibyuma, ntago bizakanga Imana. Uyatangiye ubusa amafaranga yawe, uyatangiye ubusa rwose. Ntabwo Imana izayakebuka, ntabwo izayibuka. Mugomba gusenga mugakizwa neza. Umugisha,
umuvumo uri ku banyabyaha ariko ubuturo bw'umukiranutsi Imana izabuha umugisha. Imana nihabwe icyubahiro. Reka mvuge ku mukiranutsi. Abanyabyaha babaho n'abakiranutsi babaho. Cyo kwicara amavuga ngo nta mukiranutsi kibaho, ntago ufite urutonde nta nubwo ukora amabarurwa. Imana izi imitima y'abakiranutsi, izi ni iy'abanyabyaha. Ariko ngo umugisha ubuturo bw'umukiranutsi izabuha umugisha. Aho umukiranutsi acururiza izahatanga umugisha. Aho umukiranutsi akorera izahatanga umugisha. Aho umukiranutsi avuka izahatanga umugisha. Urugo rw'umukiranutsi izarutangamo umugisha. Abana b'umukiranutsi izaboherezamo umugisha. Imodoka umukiranutsi agendamo izawuha umugisha. Haleluya! Mbifurije gukiranuka kugira ngo mubone umugisha w'Imana. Tugiye gusenga. Mukiranutse ntabwo ari ngombwa kuba gusabira umugisha. Uri umukiranutse umugisha ugomba kwizana. Wenda bugirira neza bo kubimenya, wenda ineza yawe bayisiribange, wenda ibikorwa byawe byiza babitesha agaciro, wenda bavuge ko atari wowe wabikoze, wenda ubikore ntibabimenye. Umugisha kera kabaye ukimara kuwukorera, ukimara kuba umukiranutsi, umugisha ugombe kubana nawe, uzabana nawe muri byose, mugisha w'Imana. Mbifurije kuba abanyamugisha, mbifurije kuba abakiranutsi kugira ngo mugabirwe umugisha n'Imana. Imana ibahe umugisha, mureke dusenge. Imana nigushoboze gukiranuka kugira ngo umugisha w'Imana ujyane nawe. Imana ndagushimye cyane kandi ndakubashye kuko uri umuhanga. Gwaye icyubahiro kubw'ineza yawe, ndagushimye kubwira ijambo, ndagushimye kubw'ijambo ryawe ryiza. Uriho umugisha kandi uriherekeze abantu bawe biharanire gukiranuka. Tanga umugisha hafi na kure, tanga umugisha mubo wahamagaye, tanga umugisha mu bakozi bawe. Mahano kuboko k'umugisha utwagurira imbago, utwagurira imbago mu mwuka. Umugisha w'uburame uturinde gusazira mu bibi. Umugisha wo kutarwaragurika. Umugisha mubo twabyaye. Umugisha mu gihugu no mu itorero. Umugisha udutondagire nk'urume. Urakoze, ndagushimye. Cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu. Amen. Imana rero nibaho umugisha kandi mukomeze muhabwe umugisha. Nimukomeze mukore subscribe, mukomeze mukore share, mwandike hepfo kuri comment. Imana y'amahoro nibahire. Amen.